Nshuti za Vista TV International kumfataka kanya bashimire cyane bwo kudukurikira umunsi ku wundi no kurikira ibiganiro tubagezaho ndetse n'ibyigisho. Uyu munsi reka tureberamo ukuntu umuntu wari mwese n'Imana yambuye ishusho, ese yambuye bigenze gute? Tujya mu nkurikire bitonze. Bibiliya niyo tubwifashishe. Bibiliya ni kimwe mu bitabo byahinduwe mu ndimi nyinshi ku isi, kigaragaza ukuntu Imana ariyo yaremye umuntu, ndetse kigaragaza n'intego n'umugambi yari ifite ikora uwo mushinga wo kumurema. Nk'uko tubisaba mu itangiriro cya mbere umurongo 96 ndetse 97, Imana yavuga iti tureme umuntu agira ishusho yacu, ase natwe batwara amafi yo mu nyanja n'inyoni n'ibisiga byo mu kirere n'amatungo n'isi yose n'igikuruka hasi cyose. Imana yemeye umuntu ngo agire ishusho yayo, yari afite ishusho y'Imana k'Imana yamuremye. Gusa ukomeje gusoma iki gitabo ukagera mu isezerano rishya, mu butumwa bwiza bwanditswe na Yohana umwe mu ntumwa za Yesu, yanditse amagambo akomeye dusanga mu gice cya 8 uhereye ku murongo wa 41 kugeza wa 44. Handitswe amagambo avuga ngo ibyo mukora ni nk'ibya So. Baramusubiza bati ntituri ibibyarwa, ahubwo dufite Data umwe ari we Imana. Yesu arababwira ati yaba Imana yari So muba munkunze, kuko naje nkomotse ku Mana, sinaje ku bwanjye ahubwo niyo yantumye. Niki gituma mutamenya imvugo yanjye? Ni uko mutabasha kumva ijambo ryanjye. Mukomoka kuri So Satani, kandi ibyo So ararikira ibyo namwe mushaka gukora. Uwo yahereye kera kose ari umwicanyi, kandi ntihagaze mu kuri, kuko ukuri kutari muri we. Avuga ibinyoma, avuga iby'ubwe kuko ari umunyabinyoma, kandi ni se w'ibinyoma. Aya magambo aratangaje cyane, ndetse atuma ufunguka amaso ukaza gusanga bishoboka ko jyewe nawe dushobora kuba twibwira ko tukiri abana b'Imana, nyamara dusa ukundi. Ahangaha reka tuse nk'abasuzuma ukuntu byagiye bigenda, amateka yo gutangira gutakaza ishusho y'ubumana tuyasanga muri Bibiliya mu gitabo cy'Itangiriro ibice bitatu. Kuko Adamu na Eva bakimara kwanga kumvira Imana bakarya imbuto z'igiti yababujije, bahawe ibihano bitandukanye harimo kwirukanwa mu ngobyi ya Edeni. Gusa turashima Imana kubw'urukundo yakunze ikiremwamuntu, komeje gusigasira umugambi wayo ntiyadukuraho amaboko burundu. Kuko nubwo yahaye Adamu na Eva ibihano bikakaye, yanabahaye n'isezerano ry'uko mu rubyaro rw'umugore ari we Eva hazavuka umucunguzi. Iryo sezerano ryarakomeje binyuze mu bantu bakomeje kubaha Imana barimo nka Metusera, Enoki, Noa ndetse na Dawidi, kugera igihe Imana yagennye maze itanga umwana wayo w'ikinege Yesu Kristo avukira mu isi ku mubyeyi witwa Mariya. Gusa icyabaje ni uko ageze mu isi yasanze bamwe mu baremwe n'Imana baratakaje ishusho y'Imana, ahubwo basa na Satani. Herode wa Yesu amugaragaza nk'ingunzu muri Luka 13:1. Sinzi uko wowe ndo wubibona, ariko urebye ukuntu Abanyarwanda bari bariho mu gihumbi 1994 babihamya, kuko mu gihugu aho imibare igaragaza ko hejuru ya 90% by'Abanyarwanda ari Abakristo. Ariko batitaye ku madini, harimo bafata imihoro n'amacumu bagatangira ubwicanyi bwabyaye Jenoside yakorewe Abatutsi mu gihumbi 1994. Ibyo bikwereka ukuntu mu Rwanda abantu baremwe ngo base n'Imana bari batakaje iyo shusho, gusa nayo ahubwo basa na Satani, kuko bibigaragaza ko uhereye kera kose yari umwicanyi, hari na se wabicanyi. Kugeza uyu munsi hari ingero nyinshi zigaragaza ko ikiremwamuntu gikomeje gutakaza ishusho y'Imana.
ngaho umwana yishe umubyeyi. Umugabo yafashe ngufu umwana we yibyariye. Umubyeyi agafata ikibondo yibarutse nyuma yo kwitemeza icyenda, akamuniga akamwica, akamuta umusarani, yaba agize impuhwe akamuta ku muhanda hari wenda ngo bazamutore umurere. Ngaho ubusambanyi ndengakamere kugeza naho bamwe bahitamo gufata ku ngufu. Gusambana bahuje ibitsina ndetse bikajya no mu nteko nshingamategeko bigatorwa mu bihugu bimwe na bimwe. Nyuma bigaragara ko bihanye nk'uko Imana ibishaka, bakongera bakaba abana b'Imana akagisho nziza, ishusho y'Imana. Ngaho kubera ubukene umuturanyi wawe buri cyo ararira nyamara wurya ugasigaza, ndetse aho kugira ngo umuhe uko tuvungukira byibura tuva ku meza yawe ukabita muri pubere. Nyamara ubushakashatsi bugaragaza ko isi ifite ibihagije byatunga abayituye bose, ariko Satani yinjiye mu mitima yacu atwambura ubumuntu, atwambura ubumuntu ndetse n'ubumana bwari buturimo. Ariko byibura hari icyizere ko umuntu yakongera gusa n'Imana, kuko ibi ndabivuga kuko Imana yakunze isi cyane ku byatuma itanga umwana wayo ubikeneye, kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho muri Yohana 3:16. Yohana yananditse ko abamwemeye bose bakizera izina rye yabahaye uburenganzira bwo kwitwa abana b'Imana, nk'uko umwana wese aba afite utunyangingo cyangwa ishusho akomora ku babyeyi be. Niko natwe mu gapfunyika kitwa kwizera cyangwa se agakiza duhabwa kubwo kwizera Yesu Kristo, Imana iduhamo n'utunyangingo dutuma wowe nanjye twongera gusa nayo. Muri ako gapfunyika k'agakiza twabasha kongera gusa n'Imana, twakongera gusa n'Imana kandi koko tugakiranuka ku gito no ku kinini. Gusa aha bisaba kongera ibihe byo gusenga, kubaha ndetse tukanumvira Imana, duca bugufi ndetse tukanarangwa n'urukundo. Ibanga ryo kurushaho gusa n'Imana ni ukwakira Kristo umwami n'umukiza wawe, ubundi ugaharanira kwegera Imana cyane umunsi ku wundi, nk'uko tubisoma mu rwandiko rwanditswe na Yakobo umuvandimwe wa Yesu Kristo. Ibice bine umurongo wa 7 aho byanditswe ngo nuko rero mugandukira Imana ariko murwanye Satani nawe azabahunga. Mwegere Imana izabegera, yemwe banyabyaha nimukarabe, namwe imitima ibiri nimwiyeze imitima. Ibi ni ibintu byagufasha kugira ngo ubashe gusobanukirwa neza ukuntu wakongera kugira ishusho y'ubumana muri wowe nyuma yaho Satani yarakwigaruriye. Nako tumenye ko Satani azi ko tumukunda, ntago yaturwanya. Ukazi ko tutamukunda araturwanya, ashaka kutwambura ishusho y'ubumana mu buryo bugaragarira n'amaso. Gusa natwe tugomba kumenya amayeri akoresha umunsi ku wundi tukayarwanya dusenga cyane turegera n'Imana. Mu buryo bibiri twereka nuko twajya tubisoma, ndagira ngo wowe unkurikiye nawe urebe neza, wongere wisuzume neza, urebe kuko mu by'ukuri niba wari ugifite ishusho y'Imana muri wowe cyangwa se yaratakaye. Niba yaratakaye wakurikize ko avuze haruguru kugira nawe ubareke mu murongo mwiza, usubire ugire ishusho y'Imana ndetse nawe wumvise ukiyifite komerezaho ngaho. Gusa wirinde kuko umwanzi ntabwo bimunezeza kuba ufite ishusho y'Imana muri wowe, kuko utarebye neza wakisanga usigaye usa nawe ndetse ufite n'imikorere nk'iyiwe, kuko ntiyatinda kukwigarurira ndetse akakubwira umutima wawe akagufatisha atirukanse bitabasigye n'ibintu byinshi cyane. Fitirero za Vestas TV International yagira ngo bino bintu ubisuzume. Kambashimire cyane
naho mu kiganiro cy'ubutaha Imana ikomeze ubandindire.